Uyu munsi ndababwira amateka y'umukomediye bita Mitsutsu. Ese Mitsutsu ni muntu ki? Ese Mitsutsu ni muntu wakoze iki mbere yo kuba icyamamare? Mu Rwanda hari abantu bahanze impinduka mu myidagaduro, bagasetsa abantu mu bihe bikomeye, ndetse bakagira amateka atazibagirana. Umwe muri bo ni uwo bita Emmanuel Kazungu, uzwi cyane ku izina rya Mitsutsu. Uyu munsi turareba hamwe urugendo rwe yatangiye, ibihe bikomeye yanyuzemo, ndetse n'uruhare yagize muri komedi nyarwanda. Igice cya mbere turababwira ubwana n'ubuzima bwe bwa mbere. Mitsutsu, amazina ye yombi yitwa Kazungu Emmanuel, yavukiye mu Rwanda. Nubwo atahise aba umunyarwenya ukomeye, yanyuze mu buzima busanzwe kandi nk'abandi Banyarwanda benshi. Mbere y'uko kumenyekana muri komedi, yakoze imirimo itandukanye harimo no gutwara moto nk'umumotari. Ni muri ibyo bihe yatangiye kugaragaza impano yo gusetsa no gushimisha abantu. Igice cya kabiri turareba uko yinjiye muri komedi. Abantu benshi bamumenye kubera uburyo bwe bwihariye bwo gusetsa. Mitsutsu ntiyishingikirizaga amagambo gusa, ahubwo yakoreshaga imyitwarire, amasura n'uburyo bwe bwo kuvuga ibintu mu buryo bushimishije abantu cyangwa bushimisha abantu. Yagiye akorana n'abandi banyarwenya, ndetse agenda agira abakunzi benshi mu Rwanda. Komediya yatumye abantu benshi bamumenya bo mu Rwanda, kandi iba intandaro yo kuba amwe mu mazina azwi hano mu myidagaduro nyarwanda. Igice cya kabiri turareba ibigeragezo yagiye anyuramo. Ni ukuvuga ngo uyu Mitsutsu yahuye n'ikigeragezo cyo kurwaza murumuna we igihe kigeze nko mu myaka 2 arwaza, cyangwa kirenga imyaka 2 arwaje murumuna we yakundaga cyane, kandi Mitsutsu niwe wagombaga kuba ari we nkingi ya mwamba igomba gufasha umuryango. Kazungu Emmanuel yageze aho agurisha moto yari afite yo mu bwoko bwa Spiro, aza no kugerageza agurisha iyo bitaga Mitsutsu Empire, ariyo YouTube yari afite rwose yari imutunze kandi yinjiza amafaranga menshi, yari ifite 360,000 by'abasubscribers. Ubwo ni ukuvuga ngo uyu mugabo Mitsutsu rwose yagurishije umutungo yose kugira ngo avure murumuna, avuze murumuna we, ariko ntabwo byaje gukunda. Ubu ngubu akaba yitabye Imana. Tukaba tunababwira ngo pole Mitsutsu, komeza wihangane, Imana iri kumwe nawe. Igice cya kane, uruhare muri komedi nyarwanda. Mitsutsu ni umwe mu bantu bafashije komedi nyarwanda gukura. Yerekanye impano ishobora kuva ahantu hose, ndetse umuntu ashobora no kugera ku rwego rwo hejuru nubwo yatangiye ubuzima busanzwe buciriritse. Abakunzi be bamukundaga kubera kuba umuntu utanga ibyishimo kandi akagira uburyo bwihariye bwo kwegeranya abantu. Tugera ku musozo rero, amateka ya Mitsutsu atwigisha ko intsinzi idahita iza, ahubwo isaba kwihangana, gukoresha impano no kudacika intege. Uyu munyarwenya azakomeza kwibukwa nk'umwe mu bantu basusurukije Abanyarwanda kandi bagize uruhare mu kuzamura urwenya rwo mu Rwanda. Niba ukunda inkuru nk'izi, kanda subscribe, ukande like, kandi ukanda comment, kandi utubwire mu bitekerezo uko wamenye Mitsutsu bwa mbere. Urakoze cyane. Yari Murindi Official TV 1 hamwe na Jeff waba Jeff. Tubutse ko tubafitiye amabati meza ku biciro byiza.